ntakibasha kurogoya imigambi y'Uwiteka, kuko icyo yivugiye Yesu nta n'umwe wakivuguruza. Ariko none twaje twabukereye, twaje kugaragira abageni, ababiri babaye umwe, n'ikimana yabavuzeho turabishimiye. Uwiteka azabajya imbere. Namwe bageni beza turabishimiye, urugo rwanyu rwiza Imana izababe hafi. Kandi bishimire n'abazabagana bose, bazaba kureba ibyiza, nibyo tubifurije. Sinabona icyo navuga mukunzi wanjye, kub'iminsi ntegereje, ariko Imana yemeye ko njye nawe duhuzwa tukaba umuryango. Ariko nishimwe ku babyeyi, kandi ndashimira n'Imana yabyemeye. Urasa neza mukunzi, nanjye nzagukunda iteka ryose. Anje ndagukunda, nta n'umunsi uzagira irungu. Namwe bageni beza turabishimiye, urugo rwanyu rwiza Imana izababe hafi. Kandi bishimire n'abazabagana bose, bazaba kureba ibyiza, nibyo tubifurije. Namwe bageni beza turabishimiye, urugo rwanyu rwiza Imana izababe hafi. Kandi bishimire n'abazabagana bose, bazaba kureba ibyiza, nibyo tubifurije.